Ni mu mpera z'icyumweru dusoje nibwo BTN TV twabagejejeho inkuru y'umusaza utuye mu majyepfo y'u Rwanda ho mu karere ka Ruhango mu murenge wa Mwendo witwa Kavutse Emmanuel. Bamwe mu baturage batabarizaga bavuga ko rwaye bwaki. Kuri ubu ngubu bamwe mu baturage bakurikira BTN TV ibiganiro birimo ibivugwa mu cyumweru ndetse na BTN Morning Live bakaba bifatanyije n'umufatanyabikorwa ufite kampani y'ubukerarugendo ya Savia bakamushyira inkunga. Ushinzwe itangazamakuru muri iyi kampani ya Savia y'ubukerarugendo akaba ariwe Ndahiro Valence Papi akaba yagize icyo avuga ku cyo bahereyeho kugira ngo bashobore kuba bafasha uyu musaza. Ngo uyu ni umuco mwiza wo kugira ngo dufashanye. Nakubwiye ko dukorana na kampani y'ubukerarugendo yitwa Savi. Yego. Ubwo rero kuba ari abafatanyabikorwa batubwiye ati tuba mubatumyeho mudushyirire umusaza abashe gusaza neza. Ibi byo kurya ntubigurishe. Ndarengana. Abaye amafaranga mu rwego rwo kutayapfusha ubusa nabonye uri muri sako gahunda za leta nziza zireberera umuturage wazigezeho nabwo barashyira kuri sako kuri konti yawe yego ikintu gitifu azabasha gukora kuri aya mafaranga azafotora bordero yuko yaverishije ayi ibyo biradufasha kumenya ko amafaranga ari kuri akaunti ya sako yawe yego Gitifu azagufasha nanone watubwiye ko mu cyifuzo cyawe wifuza ko mwabona ihene azakuguriremo ihene ibiri hafi yawe zibe imwe cyangwa se zibe ebyiri tuzagaruka nanone turebe nimba ibyo twakoze hari umusaruro bimaze kukugezaho ariko nanone abaturage biteye isoni mwese murakeye murasa neza kubona umusaza ashobora kurwara bwaki ku buryo mu bitangazamakuru byumvikana ko muri Ruhango hari umusaza urwaye bwaki ari mu zabukuru kandi amaboko yacu ari azubaka igihugu cyacu kubaka igihugu cyacu nta kindi bivuze ni ugufasha abatishoboye muri gahunda ya ngira nkugire sibyo ra muri gahunda ya ngira nkugire ibyo rero bizafasha kugira ngo ejo bundi tuzagaruke noneho ubu burwayi bwarakize ahubwo wishimira ibyo umaze kugeraho wenda ahavuye izo hene n'ubushobozi buzaza nabonye ufite umwana w'umusore habe habasha kuva n'inka aya mafaranga giti uraza kuyavesa kuri konti ye ya sako nabonye afite agatabo ko muri sako ubundi muzamufashe kugura ihene naho wari uhagarariye BTN TV ariwe n'ikiza Jonathan nawe avuga ko izi ari imbaraga z'abakurikira ibiganiro bigiye bitandukanye bya BTN TV iyi nkuru nayibonye ari ku mugoroba intera gahinda intera n'ishavu bitambona ko biri ngombwa ko twafasha uyu musaza kugira ngo ashobore kuba mu bwo buzima abo dufasha rero n'abangaba abafasha n'abangaba ni ba papi nyina ngaha muri company abereye umuyobozi ariko n'abandi baturage nyuma yaho turafashanya ni ukuvuga ngo ikiganiro gikoze burya ukabona umusaruro uko witabaza abaturage bakagutabara biguha n'imbaraga zo gukomeza gukora neza mu kiganiro kiganiro bivuga mu cyumweru twavuze ku cyumweru tubona amafaranga tuvuga mu gitondo muri morning tubona amafaranga ni imbaraga za audience yacu rero ni ukuvuga ngo BTN iyo dufashe umuturage na bose bari mu badufashe wenda simbizi kuko amafaranga aturutse mu buryo butandukanye hazamo na company hazamo n'abaturage ni ukuvuga rero ngo kuri twebwe iyo tubonye igikozwe nka kiriya dushimira abaturage kuko nibo dukorera kandi nibo tuvugira arashonje cyane ngo n'amasara abikwereka n'abaturage barabivuga urabona ko ashonje cyane bihagije cyane ngo rero icyo tugiye gukora n'ubundi iyi ni party ya mbere abaturage turabafite audience turayifite televiziyo turayifite ubwo tuzakomeza dufashe umusaza mu buryo bushoboka bwose umuyobozi ushinzwe imiyoborere myiza muri uyu murenge wa Mwendo nawe akaba yagize icyo avuga ku mibereho y'uyu musaza ndetse akanashimira itangazamakuru nitwa Emmanuel Murambe Semana uyu musaza kavutse nibyo koko imibereho ye ntabwo navuga ntabwo ari myiza ariko hari byinshi yakorewe hari nibindi biteganyijwe harimo kumukorera ubuvugizi mu bihe bitandukanye twagize amahirwe nka BTN amakuru murayamenya munamwemerera ko hari icyo mwakora ni ikintu cyiza ni kimwe nyine mu byo tuba twifuza ko umuryango nk'uwo ubabaye kandi ubufasha budahari bwihuse ni kimwe tuba twifuza ko cyakorwa ufite umutima wese utabara cyangwa umutima ukunda akagira ijisho ku muntu babaye akaba yamufasha ubufasha bari bahaweho bwari ubufasha bwaje buri ku isakaro gusa icyo gihe tububahaho niyo mpamvu inzu isakaye
igikoni gisakaye n'ubwiherero icyo gihe rero bwarufasha bwisakaro gusa iby'inzugi gukora amasuku twafashe ko habonetse undi mugira neza cyangwa ubundi yindi miterere y'ubufasha ijyanye no gukinga n'amasuku aribwo tuzongera tukareba uyu muryango kugeza uburo ntibiraboneka kandi barabizi ko tubageraho ikibazo cyabo tukize Remi Ngabo nziza BTN TV mu karere ka Ruhango mu murenge wa Mwendo urugero ni ishuri ribanza rya Gitongo yuri ku musozi ryubatseho uba witegeye neza isoko rya Kirambo riherereye mu murenge wa Kanjongo yaba babyeye ndetse n'abayobozi bavuga ko bateye impungenge n'ibyumba bishaje bishobora kugwa ku bana isaha risa kuko bimwe biva cyane ukibaza aho abana bajya iyo imvura iguye uyu ni umuyobozi w'iki kigo ndetse n'umwe mu babyeyi baharerera ibyumba birashaje dufite ibyumba 8 bishashya dufite n'ibindi byumba bigeza muri 5 bikenewe gusanurwa dufite n'ibindi byumba bikenewe gusimbuzwa bikenewe gusimbuzwa dufite ibyumba ubwo twadufite ibintu 5 bishyashya gushyiraho 8 bishyashya gushyiraho ibyumba 5 bikaba ibyumba 13 13 akaba zikeneye gusimburwa ibyumba 2 ibyumba 6 impamvu ikibazo ni uko uyu mwaka abana babaye benshi ubwo turi gushakisha uburyo bwo kubashyira mu yandi mashuri ariko twagifashije kugira ngo tubakirwemo kugira ngo ku wa mbere bazabageza mu bindi byumba bisanzwe bikoresha batashobora guteza impanuka birahari ubwo ni ukubashyira mu yandi mashuri nyine ubucucike bwo bizagaragara ko bazabamo ubucucike kuba aryicayemo impungenge zishobora kuboneka kabone ko hakunze kuboneka ikijyanye n'umuyaga mwinshi kandi noneho akabonekamo n'ubushyuhe buriya bihagaragara ko hari impungenge bo hari ibyo hari hari amashuri atatu yegereye ikigega ari ayo yubatswe ku bwa Habyarimana bisaba ko agomba gusanurwa kuko amaze gusaza byo bihita bigaragara ko nta buziranenge afite rwose impungenge dufite ni uko dutekereza ko ari amashuri ashobora kugwira abana kubera ko tubona ko yashaje byo arashaje icyifuzo cyabo ni uko ibyuma byakubakwa neza cyane ko iki kigo hakunda kugaragara umuyaga mwinshi ugurukana ibisenge aya birumvikana ko nyine ntabwo kigeze kuko bikanga mu byumba nyine bitakijyanye icyifuzo cyatangwa muri rusange ni uko hashobora gukorwa inama igakorwa no mu rwego rw'akarere bakaza bakorana inama n'ababyeyi baharerera abana kugira ngo babashe kugira icyo babasha gushyikaho ni ukuvuga ko amikoro uko byagenze kuri kiriya kigo habayeho ngombwa ko umuyaga uzugurukana amabati ukimara kugurukana amabati abaturage nta kintu bagombaga kubikora kuko nta bushobozi bari bafite ikigaragara cyo ni uko habayeho ngombwa yuko wenda leta yagira icyo ifasha abaturage kugira ngo babashe kugira icyo bakora kuko nta kuntu abaturage ubwabo babasha kubaka kiriya kigo umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage mu Kankusa Atanazi avuga ko ikigo cya Gitongo kitari mu byihutirwa gusanga umwaka utaha bazagishyira mu ngingo y'imari kibe cyakubakwa nibyo koko ishuri rya Ecole Primaire Gitongo rirashaje riragaragara nk'aho riri no mu manegeka ariko murabizi ko dufatanye na Minetike n'igihugu muri rusange hashyizwe imbaraga nyinshi kugira ngo ibigo bitameze neza bibe byashyirwamo imbaraga haba mu kuvugururwa kubakwa ndetse no kubishakira ibikorwa remezo maze n'amashanyarazi ubu rero tumaze kugira ibyo tuvugurura bisaga 1000 ariko turakomeje kugira ngo n'ibindi nabyo bigende byitabwaho ndetse na Gitongo irimo buriya ishuri rya Gitongo ntabwo twita tuvuga ngo ni ryari kuko ntabwo riri mu mashuri ababaje dufite kubera ko tugenda dushingira ku buke bw'amashuri ahari mwabonye ko byiburaho abanyeshuri baricaye baraniga ntibavirwa ariko dufite n'ahandi havirwa kurusha hariya twabaje gushyiramo imbaraga kugira ngo ho tubanze dukemure icyo kibazo kibabaje kurusha hariya ariko na Gitongo umwaka utaha tuzaheraho ndetse n'ibindi bigo bimeze nabi muri iki kigo cy'ishuri ribanza rya Gitongo hari ibyumba bigera kuri 6 bishaje mu gihe hatagize igikorwa ibi byumba bishobora kugwa ku bana mu gihe muri aka karere ka Nyamasheke kubera ubuke bw'ibyumba bamwe mu bayobozi bahisemo gufata insengero abarizo zihinduka amashuri ni urusengero rw'abaporo kuko n'icyo kigo ni icy'abaporo bigira mu rusengero kuko nta handi hantu dufite ho kubashyira biragoranye nyine ariko
ntakundi twari kubigenza tuba tubashyizemo nyine kuko usengero ukunze gukoreramo ku cyumweru yemeye kudutiza ko twari tubashyiramo kuva ku wa mbere kugera ku wa gatanu. Akimana Ernest, BTN TV mu karere ka Nyamasheke. Aba baturage baravuga ko ayo mazi abatera aturuka ku mihanda yakozwe ndetse no ku mazu y'abaturage maze yose akikusanyiriza aho batuye akahakura ikidendezi kinini agafunga n'umuhanda bakabura aho banyura ari n'akagenda asatira amazu batuyemo maze akayangiza. Aba baturage kandi baranavuga ko iyo ayo mazi amaze gukura iki kidendezi aho hantu ngo hari abana bato ndetse n'abantu bakuru bajya bagwamo. Nyine ikibazo gihari nuko tubona yazasenya amazu n'abana mu kujya ku ishuri cyangwa se abaturage bisanzwe ntabwo babona uko bagenda bajya ku mashuri cyangwa se bataha bitewe n'ikibazo cy'amazi ko n'uyu mwana hanyuze hariho naburira igipangu bari kugira ngo bakikire amazi bagahanuka bakagwamo. Aya mazi ava ahahoze ari mu cyaneka aho bakoze umuhanda kuko yose yagarutse amanuka avio kuri kaburimbo aza aturiza hano kumago wende uretse natwe tuhatuye yende nabangira masambu ya hano birababangamye kuko niwaza kuhagura ntibonye iki kiziba ntago ubona ko haba hataye agaciro ariko n'abatuye dukora dutahamo ubu njye byansabye kugura bote ubwo yumvuye ku kazi bisaba ko ntumiza bote bakazishangisha hirya nkacamo nkavogera abanyemodoka nabo mbona bacamo ari kuvogera ni ibintu bigoye. Uyu we utuye hano hari n'igihe usanga amazi ya resi yageze hejuru sometime araba mama bajye bagwa mu hano abandi ukabona hari abana bajye bacamo hano kana bituye hasi araba mama bajye bacamo nkabona baratunguka maha ngo rero umunsi wenda niba bategeje ko azagwamo umuntu simbizi. Twakoze imiganda ariko byaranze yaranze araza gakubita twegura bune inzu yacu ni ya indi yo hambere akinjira gahinguka inyuma yari nka ninjoro ubwo nta kuryama uwa dufite ubwoba ko ishobora kuzura gatengu kaba yanatenguka tugapfiramo turatuye ariko ntago dutuje kuko buryo uryamye uzuti ejo ningwa nkuba ari kuvuga ngo hazagwa imvura nyinshi nta kizere dufite rero urumva cyo kubaho turi kuba tutisaha n'isaha ashobora kuzagwa ugasanga amaza duhirimyeho. Aba baturage barasaba ko inzego z'ubuyobozi zibifite mu nshingano zabatabara mu gushaka igisubizo kirambye maze ayo mazi agashakirwa inzira dore ko ngo hashize igihe kitari gito bashyiraho imbaraga zabo hakorwa n'imiganda idasanzwe ariko bikaba iby'ubusa. Twasabaga ubufasha rwose niba urwego rw'igihugu hari uko rwabigenza rwaza rukadukorera ahantu aya mazi bakayobora ipfi muri menge cyangwa se hari ukundi kuntu babikora wenda barahigiye inyigo ntago babidukorera rwose no gutabarwa ababishoboye nyine bakazazokagira icyo bakora. Ubwo rero igishoboka numva no gushaka imbaraga zaba mu karere cyangwa n'urwego rw'igihugu bakaza bagati hano hagashakirwa umuti rwose ushoboka urambye atari imbaraga z'abaturage n'agasuka n'iki yenda natwe bakaduhamaga tukabafasha ariko nabo bakagira ikintu gifatika. Ubuyobozi bw'umurenge wa Muhoza buravuga ko iki kibazo bukizi kandi ko kubufatanye n'inzego zibishinzwe hari ingamba zirimo gufatwa kugira ngo bitarenze mu kwezi kwa mbere k'umwaka utaha iki kibazo kizabe cyabonewe igisubizo nk'uko bisobanurwa na Manzi Jean Pierre umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Muhoza. Ikibazo turakizi cyaturutse ku bintu ngira ngo ni nka bibiri hari imvura yiyongereye muri iki gihe ngira ngo namwe mwarabibonye ikindi no kuvuga ngo uko imihanda igenda ikorwa n'abantu bagenda bubaka ku bwinshi kuri imihanda mishyashya ingamba rero zo kugira ngo gishoboke cyo ngicyo icya mbere ni uko abaturage bagomba gufata amazi ava ku ngo zabo icya kabiri ni uko hari ahantu hasa na hari akabande gato tugamije gushyiramo nka katereporari karinganyiza ariko agaba kakorwa n'akanyigo ko kuyobora amazi akajya muri mpenge hepfo icyo rero icyo kibazo twakivuganyeho no ku karere twari twabasabye ko bitakongera kugera kiriya gihe tutaragira icyo dukora kandi n'abaturage baho bafite n'ubushake bwo gukora uruhare rwabo kugira ngo icyo kibazo gikemuke ariko icyo nabizeza ni uko mu byo tuziranyeho nabo twaganiriyeho ni uko bigera nko mu kwezi kwa mbere kari akabazo kakemutse.
kubera uburemere bw'iki kibazo n'uburyo kibahangayikishije kandi kibakomereye. Aba baturage baravuga ko bisaba imbaraga zihariye zo kugishakira igisubizo kirambye, kuko nk'imbaraga zabo zaragerageje biranga bibi by'ubusa. Amaze gukora imiganda hano ntaba ari umubare wayo ku mbaraga z'abaturage, ntacyo batakoze. Gaston Nirembere, BTN TV.